Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her ngo numwana w'inda ndakubaza unyitira umwana w'indaya akagura mba nagiye gutandika n'akabara waretse tukabanza tukavuga tuvugana ibiki tuvugana ikishijwe nuko utatashye none winjira nabi uko natashye kuba ntatashye birakurangiye ndi umwana muto ndi uruhinja kugira ngo utahaye amasaha cyangwa utahaye amasaha hanyuma umwana waguheruka gihe uwo mwana ameruka we ntabwo uri nyina wabo kuba umurera urumva kuba umugabo urumva ari ibintu byadanje urumva ari ibyahatari nta nubwo kumugaburira ari ikibazo ariko ujye wibuka kuri murumuna wanjye bivuze iki bivuze ko twakabaye kwitwara neza ubu uri umuntu wo kura tarembese undi se wagiye ujyana umupira wo kwifuza madame babarira kuba mvukana nawe ntabwo bivuze ko unkontrolingira ubuzima ngo mwana wanjye n'umwana w'indaya akomba nagiye kumanika ntago ari akawe urambaza iki mwumva ibiki ubuse wo kabyara we ibi bintu gihe wabimariyemo wungutse gabanya umujinya ikintu wungutse ni birakureba reka ubuzima bwanjye bitandeba wowe urubatse rya uhage dore uri mu bipangu uri mu mayetaje uri mu biki njye uranshakaho iki niba ubuzima bwarananiye ubuse ni ngombwa ngo ujye uhora unyurira ndindaya ndiki nanjye Imana ishobora kuzansubiza nanjye uwo mugabo nkamubona ko ndi kukubwira ngo ibintu urimo sibyo wakwicaye hamwe ukitonda ko nawe igihe cyazagera kandi ukababona ubuse reba wakuyemo inda umwana ari hariya ntazi ubuse umunsi wakuyemo inda wenda okay ntuzandwaze niba aricyo kibazo ufite niba aricyo kibazo ufite yuko ni gute wirirwa umbwira umwana ngo ni umwana w'indaya ese uzi ko amakuru mba ntayumva ayo makuru Mukamana ntago yabimbwiye si inshuti yawe uzajya ugenda nurangiza ujye kumva n'amagambo ngo wirirwa umbwira ngo narakurize ko ntago ndi nyoko ngo nyoko indaya ngo dore ngo bagiye kwicuruza ngo size ibiki n'ibiki ariko warayinyweye iki muri iri joro narayinyweye iki kiri kuramutse ubonye mu mutima wanjye ukuntu ndimo nshya cyangwa mu mutwe wanjye ukuntu numva nshobora guturika Mukamana murarana mu kabari nawe nicyo kibazo ni gute mushiti wawe umuturanyi wawe wagiye ubanza ugashishoza ibyo abantu bakubwira udusigare turi babiri twambagurane neza amahoro abure amubwire mama Patrick ntabwo bizavamo niba umwana wanjye yaramurambiwe nta kibazo uzamumenge kubana nawe muri ariya manegeka ntacyo ntwaye umwana nta n'ikibazo dufitanye ahubwo ibyo wabikuyemeje ko abantu bagiye kuduteranya tugasara tugasizora ndabiyobeye se ko nawe igihe cyose icyo tuvuganye cyose ariko Celine waretse uburaya waretse amayoga waretse sinzi ibiki n'ibiki ariko ubu ubona njyewe mbikora kuko nishimye none se waretse tugashaka izindi nzira pana ukora ko nta mukiro nta cyiza kiva mu hari izindi nzira ukavuga n'iki kumbwira gutyo ko wageze yujya oya ntabwo nageze ariko kuko nanjye nicaye nkihangana nkategereza ndetse nzi ko ariko wowe se kuba gushatse uri isugi urabuzwa n'iki kuvuga ariko nawe wabona umugabo kandi ukabaho neza reba nta gaciro uba wajya ko kwifuza ijoro yose ariko uko twakuranye ari wowe umpangayikira nkaho uri mama niyo mpamvu undushaho imyaka ingahe ku buryo uzajya uhora umbwira ntiwambaye umupira wambaye nabi noneho nahamini nambaye nje nambaye ipantaro ariko nabyo ntabwo bishimye nipfu gusanga abantu abo n'abashaka kuduteranya kuko babona twibana ahubwo abo bose ni ababa bambaza ese uriya murumuna wawe ese ibiki n'ibiki none bahinduka baza kugira ngo utakuramaka uriya mwana ko ari uwanjye nk'umwaka ahubwo waretse tugashaka izindi nzira ukareka kujya ugenda ukaza mu gicuku ukaza mu gitondo ese umunsi bagukubita ariko uragenda ko naguhaye amahoro inzu yawe nayivuye ubu nibera muri ghetto nibera mu nzu yanjye ndishakira amahoro nta kindi kintu nshaka uzi n'ibindi nta
kibazo ushimishe wowe mubwira ibyo ushaka byose mupakira ibyo ushaka ariko uzi n'ibindi ndaje pakire Patrick nawe amagambo nkayo upakira uwanjye tuzarebe nasaba none se ugiye rero wigiye aho ushaka se gakora ndabona murumuna wanjye ntazi kanigire mu kazi kanjye ni akazi k'agakora ibyo ashatse Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall